Reka tubahe ikaze hano muri site ya Ngiryi mu murenge wa Jabana, aho tugiye kubazanira ibibanza biteye borone bikase, biri mu miturire rwose, mbese byujuje bya byangombwa buri wese aba yifuza. Ikibanza kikaba gihagaze miliyoni zingahe? 13. Gihagaze 13 rwose, murumva ko ari amafaranga makeya hano muri iyi site, mukaba mwaza mukigurira ikibanza kiri ahantu heza giteretse, mbese uba witegeye umujyi wa Kigali, aha tureba imbere yacu ni ahantu hitwa harya hariya za Gasanze, sitade ndi kuyireba imbere yanjye rwose, sinzi namwe nimba muri kuyibona nzuminze neza, hari igihu ariko sitade rwose uba uri kuyireba. Murumva ko ari ahantu heza uba witegeye umujyi wa Kigali, umujyi neza nawo uri imbere, mbese murumva haba hafite view nziza y'ahantu ushobora gutura, ibintu bikagenda neza cyane. Ni ahantu heza rwose, urabona ko iki kibanza kiri hagati y'iyi mihanda, uko ukibona dore ngiki giteye borone, dore borone ngiyi, reka tuyikwereke wenda kugira ngo udashobora kuyigiraho ikibazo, dore borone ngiyi, indi iri hirya hariya, ni ikibanza cyiza rwose ushobora kuza ukigurira, kiri muri bwa buryo buri wese aba yifuza. Ni ikibanza rwose cyiza, dore ngiki kiri ku muhanda, hagati y'imihanda igera kuri itatu, indi borune ngiyi, indi borune ngiyi, gifite ubuso bwa 400 burenga, gifite ubuso bwa 400 burenga. Murabona ko ari ahantu muri site nziza rwose hakase ibibanza, aha hantu tugiye kuhabashakira ibibanza rwose biri mu buryo bwiza kandi abantu bose bifuza. Ni ukuvuga ngo uva Nyacyonga ugera hano muri site ya Ngiryi, kuri moto nahagiye iminota 10 yonyine, kuri moto ni 1000, bishatse kuvuga ko 1300, icyatatu wajya uva kuri iyi site cyangwa aha ngaha i Ngiryi ukajya mu mujyi hariya Nyabugogo, ukajya hariya Nyabugogo ku mafaranga 1300 gusa. Urwo ni rwo rugero wenda natangamo ubusobanuro kuri iyi videwo, ni ahantu hafi, ndakeka ko noneho dushobora kuba twabagereye ahantu rwose hafi hari muri bwa buryo mwifuza. Murakoze rero, turabashimiye kandi mugire ibihe byiza.